Habayeho umuntu akitwa Ngarama, akaba n'umugaragu w'umwami. Muri icyo gihe hariho igisiga kinini kikitwa Saruhara rwa Nkomokomo. Abantu bari barakigize indahiro. Cyagiraga amaboko cyane, kikabuza umwami guturwa. Cyabonaga abafite amaturo kikabica, ibintu byabo kikabirya. Umwami agira umujinya, agiteza ingabo ngo zizakice. Ingabo zirahaguruka zijya kwica Saruhara rwa Nkomokomo. Saruhara imanuka hejuru izica zose. Umwami arongera ayiteza ingabo. Saruhara nazo irazitsemba, ntihasigara n'umwe wo kubara inkuru. Amayira arasiba, ntihagira usubira kugera ibwami. Bose batinyaga Saruhara. Bukeye Ngarama abwira umwami ati: "Ndashaka kwica Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga." Umwami aramusubiza ati: "Ngarama, urabeshya, ntiwakica Saruhara. Nayiteje ingabo nyinshi irazinesha zose, imbuza guturwa, none inzira zabaye ibisibe. None Ngarama w'imbeshya, ntiwashobora Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga. Nzi ko uri umugabo, ariko rero ubugabo ntiburusha abandi bose. Saruhara yishe n'intwari nyinshi." Ngarama abwira umwami ati: "Ninica Saruhara uzangorera iki?" Umwami aramusubiza ati: "Niwica Saruhara nzaguha uruhande rw'igihugu cyanjye." Ngarama acurisha ubuhiri bw'icyuma, kandi abwira umwami ati: "Umbagire inka." Umwami arayibagisha. Ngarama yenda uruhu, yenda n'amaraso. Uruhu araruzingazinga, amaraso ayisiga umubiri wose, ajya aho Saruhara icira ibintu, arambara hasi mu nzira, akinjika itako n'impiri ye mu ntoki. Inkona iraza iramurora, iravuga iti: "Uyu mupfu wapfuye agapfana agahiri n'agahinda, sindamurya." Muri uwo mwanya haza ibisiga byinshi, bizana n'umwami wabyo Saruhara. Biraterana, birora aho Ngarama agaramye, biramwitegereza. Saruhara ibwirira Sakabaka iti: "Naherukaga ubamo akagabo, none jya uriya mupfu." Sakabaka iramwegera, iramwitegereza, igaruka bwangu iti: "Uriya mupfu wapfanye agahiri n'agahinda, simbashije kumurya. Kumurya ni ukwigerezaho." Saruhara ibwira ingurusu iti: "Jya kurya uriya mupfu." Ingurusu iragenda, isanga Ngarama yahindurije ijisho, ishya ubwoba, igaruka vuba iti: "Uriya mupfu mu mabyiruka yanjye sinamuriye, none sinjya kumurya kandi yarapfanye agahiri n'agahinda." Ibisiga byinshi bimugeraho, ariko byanga gushira amakenga. Saruhara nayo yari ifite akoba, ariko irikomeza, yanga guhara ishema n'igitinyiro. Niko kubwira ibindi bisiga iti: "Murasara, uyu mupfu mu mabyiruka yanjye naramuriye. Namuriye mu Mutara w'Indorwa, namuriye i Bunyabungo, namuriye i Buryasazi, namuriye i Bunyabuntu, kandi muramurya iminsi yose. None ndabagaye mwese, nimukwiye kuba abagaragu ba Saruhara, mba ndoga Nkomokomo, ndetse ndabatsemba mwese." Ibisiga birasubiza biti: "Nyagasani, utwice cyangwa udukize, ariko uriya mupfu ntawashobora kumurya." Saruhara iti: "Muri imbwa, ngewe wongeye kurya uriya mupfu kuko nta cyatuma ntamurya." Iramanuka itanda amababa imbere ya Ngarama, igisha kumudonda mu jisho. Ngarama yikoza ubuhiri mu mashanya. Saruhara yumva irashize, ariko ipfa kwihangana. Ngarama nayo yungamo. Saruhara igondeka ibaba, ishaka kumuturuka hepfo. Ngarama aribirindura, ayikubita ubuhiri ku kinwa, kirakinagara. Saruhara irisimbiza, iza kumukubita urwara. Ngarama ayikonja amaguru. Abonye ko ayicogoje, asohoka muri cya gihu, abaka umuheto we, ayikubita umwambi mu ibaba, urayahuranya. Aritaza, ayikubita yivuza amayiri cyane, arayica. Ibisiga byose birahunga. Amaze kuyica, atuma ibwami ngo baze kuyiheka. Baraza, barayitwara, bayereka umwami. Bose batangarira ubugabo bwa Ngarama. Umwami aramugororera cyane, amugabira n'inka nyinshi. Ngarama aratunga, aratunganirwa. Ibwami naho harakundwa, haragendwa.